Nongeye kubaha ikaze ku Inkuru TV, aho uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Olivier, tukareba imico n'imiterere ikunda kuranga ba Olivier, tukareba Olivier akunda iki, ese yanga iki, ibyo ni byo tugiye kurebera hamwe. Nizera rero yuko aho muherereye hose ibice bigiye bitandukanye, impande zigiye zitandukanye, yuko mukomeje kumererwa neza. Abashyashya mbasaba gukora subscribe kugira ngo tujye duhorana umunsi ku munsi, ibiganiro byacu bageraho biboroheye. Mwibuke gukora like ku biganiro tubaha, munatwandikire ababishoboye muri comment. Olivier rero ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba risobanura igiti cyitwa elayo. Ariko ba Olivier akaba ari izina rikunda gukoreshwa cyane mu bihugu bivugwamo Igifaransa. Olivier rero uzasanga ari umugabo cyangwa se ari umusore urangwa no kwiyoroshya, arumvikana kandi akagira ibitekerezo byubaka, kandi akaba ari n'umuntu w'umunyamahoro. Agira amarangamutima menshi kandi akunda ibikorwa bijyanye no gufasha ikiremwamuntu. Olivier ni umugabo cyangwa se umusore ugira ibanga cyane kandi akunda gutura ahantu hatuye abantu benshi nko mu mujyi. Mu mibereho ye akunda kugira inshuti nyinshi ariko ntapfe kugira izo yizera cyane. Inshuti aba ashaka ni izo kubana byoroheje, nyine biri aho ngaho tu. Abantu bamubona mu buryo butandukanye kuko kumenya kamere ye ntabwo byoroshye. Olivier rero uzasanga ari umuntu uzi gukemura ibibazo, kandi biragoye kubona Olivier yagiranye amakimbirane n'abantu kuko muri we agira impano yo kumenya kubana na buri muntu uko yaba ameze kose. Olivier ni umugwaneza, ntabika inzika kandi amarangamutima ye menshi ntapfa kugaragara inyuma. Kandi uzasanga ba Olivier kugira ngo akubwire ikiri ku mutima bimusaba kukwizera no kumva yisanzuye bihagije, kuko ubundi ntabwo Olivier apfa kuvuga ibyo atekereza. Mu by'ukuri Olivier ni wa muntu ukunda abantu no kugira inshuti nyinshi, akunda ibintu bimuhuza n'abantu benshi nko kuba mu ma ekipe runaka cyangwa ibintu by'amatsinda n'amashyirahamwe. Ariko nubwo bimeze bityo, ni abantu bake wasanga bazi ibya Olivier. Olivier azi kubana n'abantu benshi ariko akagumana amabanga ye.
Olivier azi kubana n'abantu benshi ariko akagumana amabanga ye. Ikindi kandi kiranga Olivier ni uko ari umuntu udakunda gukomeretsanya, afite ukuntu akubwira icyo agutekerezaho cyangwa akanagukosora ariko akoresheje amagambo meza atagukomerekeje. Olivier rero ni umugabo cyangwa se umusore ugira impano yo kumenya imitima y'abantu ku buryo ashobora guhita akubwira ati uriya muntu ni umuntu muzima, cyangwa akakubwira ati uriya mwirinde, ukazasanga byari byo. Olivier nanone akaba ari wa muntu w'umunyakuri kandi ntabwo ajya aba indyarya. Olivier rero ntatinya kukwereka amarangamutima ye iyo bibaye ngombwa, kandi ni umuntu uba ushaka icyatuma abantu banezerwa. Uzasanga muri we akunda ubuhanzi n'ubugeni n'ibintu byose bifite aho bihuriye n'ubwartisi. Olivier rero iyo akiri umwana aba acecetse, yitonda kandi akunda umuryango we cyane. Akunda umutuzo mu gihe abandi bana bakina, we aba yumva yakwigumira iruhande rwa mama we. Mu byo uzasanga rero Olivier akunda ubutabera. Iyo akiri umwana akunda kubarirwa inkuru mbarirano n'umuziki, akunda gufata inshingano cyane cyane mu muryango. Olivier kandi akunda kubona inshuti zimusanga kurusha uko we yazishaka. Akunda ibijyanye no kugira abantu inama. Mu rukundo rero Olivier ntabwo bimugora kuko imico ye ikundwa n'abantu, imworohereza kubona umukunzi bitamugoye. Akunda umukobwa utuje kandi w'umugwaneza, udafite amarere menshi. Ba Olivier mu bijyanye n'imirimo bakaba ari abantu bakunda ikoranabuhanga, itangazamakuru, amateka ndetse n'ubuganga. Nizere rero ko aho muherereye hose murushijeho kumenya no gusobanukirwa imiterere y'abasore cyangwa se y'abagabo bafite izina rya Olivier, bitwa ba Olivier. Aho baherereye hose twongeye kubasuhuza, twizeye ko mukomeje kumererwa neza n'imiryango yanyu n'inshuti zanyu. Tubasaba gukora like ku biganiro tubagezaho, abishimiye mukatwandikira muri komenti, abashyashya mugakora subscribe
kugira ngo ibiganiro byacu bijye bageraho biboroheye. Mwakoze cyane, nawe utaha. Bye.